Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa kabiri tariki ya 28 kwezi kwa 12 2021. Turahimbaza abana b'i Betlehemu bahowe Yesu. Tugahimbaza n'abatagatifu Theophile na Domina. Abizihiza bazina babo bifurije umunsi mwiza. Nubwo tukiri mu byishimo bya Noheli, ntabwo Yesu yavutse ngo habe impundu gusa, habaye n'induru. Abana batoya bagiye kwicwa na Herodi kugira ngo Yesu akunde apfemo. Ariko nk'uko mu Kinyarwanda babivuga, agati gateretswe n'Imana ntigahungabanywa n'umuyaga. Turaza kumva ukuntu Nyagasani ahorakiza n'umwana wayo yaramwimanye. Wa wundi waje ari mahoro yabuzijwe amahoro. Bavandimwe, kuri uyu munsi dusabire abana bose bafite ibibazo, bafite ingorane, ariko dusabire cyane cyane abatoteza abana. Reka tuzirikane ijambo ry'Imana. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Yohani Intumwa, umutwe wa mbere umurongo wa 5 kugeza kwa 10, n'umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza kwa 2. Nkora mutima zanjye, dore rero ubutumwa twamwumvanye ari nabwo tubasohojeho. Imana ni urumuri, kandi muri yo ntiharangwa umwijima na busa. Niba tuvuze tuti twunze ubumwe nayo, nyamara tukagendera mu mwijima, tuba tubeshye. Ntabwo tuba dukora ibihuje n'ukuri. Ariko niba tugendera mu rumuri nk'uko Imana ubwayo iba mu rumuri, tuba twunze ubumwe n'abandi, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo akadukiza ikitwa icyaha cyose. Niba tuvuze tuti nta cyaha tugira, tuba twibeshye ubwacu. Bavandimwe, ntabwo dushobora gukunda Imana ngo tuvuge ko turi abana bayo, ngo tuvuge ko turi inkoramutima zayo, kandi tugendera mu mwijima. Iyo uganiriye n'abantu b'amadini yose, barakubwira ati dukunda Imana. Barakubwira bati Imana turayizi. Barakubwira bati Imana iradukunda. Ariko se iyo buri muntu wese muri twe yisuzumye, dusanga tugenda mu rumuri. None se niba tugenda mu rumuri, amakimbirana ava hehe? Abantu bamara gutongana, umwe akajya muri church, undi akajya gukora akazi. Abantu bamara gushwana, kuvuga nabi, kugira inzika n'ibindi, bagafata Bibiliya bakajya gusenga. Nyamara Yohana ati niba tuvuga ngo tugendana n'Imana, tukavuga ngo turi abana bayo, tukaba tukigenda mu mwijima, turababeshye. Turibeshyera ubwacu, kandi twarangiza tukiyita intungane. Tuzi twarakijijwe, twakiriye agakiza, turi abakristu, ariko ubukristu bwacu ntiburabasha kwirukana umwijima w'icyaha uwo ari wo wose. Bavandimwe, urumuri rutura aho Imana iri. Iyo rutaturimo rero, ntabwo tuba tugendana n'Imana. Mureke rero twisuzume buri wese arebe, kuko burya hari n'igihe duha Nyagasani agace kamwe, akandi tukakamwima. Ako rero twamwimye kakaba kakirimo umwijima muri twebwe. Nyagasani, ndagukingura umutima wanjye, ngwino muri njye. Aho nyifite umwijima hose, uhashyirira urumuri rwawe. Aho nagukingiranye, ngwino Nyagasani Yesu, umbohore. Aho ngukinga kandi nibeshya, kuko nta naho umuntu yanagukinga, naho ngwino uhaze. Muvandimwe, nta cyaha Imana itababarira, ariko icyaha kibi ni ukwikomeraho tukiyita intungane tutarizo. Imana yonyine niyo ntungane, kandi yifuza kuduha ubutungane bwayo.
Yohana ati nta cyaha Imana itabarira ariko iyo twigize intungane tuba twigize umubeshyi kandi ijambo ryayo ntiritubemo twana twanjye ibi mbibandikiye kugira ngo mudacumura ariko naho umuntu yacumura dufite umuvugizi imbere y'Imana data ari nawe Yesu Kristo ntungane niwe gitambo kimpongano y'ibyaha byacu ndetse atari ibyaha byacu byonyine ahubwo ni ibyaha by'isi yose nyagasani natubabarire maze dutangirane inzira y'ubutungane nawe kandi twemere ko dukosa burya uwemera ko akosa arakira ariko utemera ko akosa aguma mu mwijima turazirikana kandi Zaburi 123 twararusimbutse nk'inyoni ivuye mu mutego w'umuhigi nyagasani yadusimbukije imitego myinshi kandi n'uyu munsi aracyari kumwe natwe ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwe wa kabiri murongo wa 13 kugeza ku 18 muri icyo gihe abanyabwenge bari baje i Betelehemu bamaze kugenda umumarayika wa nyagasani abonekera Yosefu mu nzozi aramubwira ati byuka ujyane umwana na nyina uhungire mu Misiri maze ugumeyo kugeza igihe nzakubwirira kuko Herodi agiye guhigahiga umwana ngo amwici ese Herodi yapfaga iki na Yesu hari igihe tujye twibaza ngo ariko kana kanyangira iki bavandimwe iyo umuntu ashaka kwangana nta buri impamvu kadusabira abantu babaho bafite umutima mubi ariko noneho kwangana ukanga umwana w'uruhinja ngo uyu mwana agiye gusimbura Herodi murumva ko harimo n'ubujiji burya hari ukuntu icyaha kiducurika tugacurama iyo umuntu afite icyaha muri we ni ukuvuga ngo hari ukuntu umutima we ubucuramye hari ukuntu umutima we ubutabona neza ibintu uko bikwiriye nyagasani ngwino uduhe ubwenge kugira ngo duhitemo kugukorera kugira ngo duhitemo kugukunda kugira ngo duhitemo guhunga icyaha niba ufite igitekerezo cyo kwica icyari cyo cyose nagira ngo nyagasani agusuri muri iki gihe hari abantu bica abantu bakitwaza ngo nahohotewe uyu mwana simushaka abantu bakitwaza ngo nasamye ntabishaka uyu mwana simushaka abantu bakitwaza ngo natwaye inda ariko sinshaka kubimenyekana uyu mwana ntakabeho bavandimwe dusabe nyagasani adukize iki cyaha kitwugarije maze kuganira n'umwana w'umukobwa arambwira ati naryamanye n'umusore none ngiye kuri centre de sante kugira ngo bankurire minda bavandimwe uyu mwana arazira iki rugamba yararimbye ngo impinja ntizigapfe uwica umwana muto n'umukuru yamwica dusaba imana ubwicanyi bwitwaza impamvu izo arizo zose buveho umwana ntakarenganywe kuko igihe cyose ubuzima bwatangiye kubaho ntawe ufite uburenganzira bwo gushyiraho ikiganza dusabire n'abayobozi b'ibihugu byose kugira ngo amategeko bashyiraho aba amategeko arengera ubuzima cyane cyane ubwo abandi badashobora kwivugira ibitamba mbuga nabo babibuke babarengere kandi wowe wasamye ugakuramo iyo nda umenye ko utazigera ugira amahoro utarasaba Imana imbabazi wowe wateye inda kuko burya hari n'igihe abagore cyangwa abakobwa rero bagira ingorane ariko ababateye inda bigaramiye hariyo namwe mutere inda abana bakabica mumenye ko namwe icyaha kibariho amaraso y'intungane
aratabaza akagera ku mana ari uwateye inda ari uwayivanyemo ari uwatanze inama yo kuyivanamo ari uwatanze umuti wo kuyivanamo bose bafite icyaha kuko nta na rimwe ubuzima bugomba guhutazwa niba ibihugu byarakuyeho igihano cy'urupfu ku bantu bafunze ibihugu nibinamenye gukuraho gukuramo inda cyangwa guhohotera abana batoya kuko batabasha kwivugira nabyo bijye mu burenganzira bw'ikiremwa muntu Herode rero yashatse kwica ibitama mbuga kugira ngo Yesu apfemo Yosefu yahungishije Yesu ajyana na nyina bahungira mu Misiri birumvikana bahuye n'ibihe bikomeye ariko umwana Yesu abasha kubaho iyo ababyeyi bashyize hamwe ubuzima bubaho hanyuma rero ariko abana barishwe Herodi yica abana amarira yuzura igihugu cyose iyo byabereye kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi byuzuzwe ati nahamagaye umwana wanjye wari mu Misiri nuko Herode abonye ko abanyabwenge bamubeshye ararakara cyane maze yohereza abica abana bose bo kuri Betlehemu nabo ku mirenge yose ikikije bamaze imyaka ibiri n'abatarayirenzaho akurikije igihe yari yasobanuriwe n'abanyabwenge nuko uzuzwa ibyo umuhanuzi Yeremiya yavuze ati kuri Rama bumvise ijwi riboroga riganya cyane ni Rasheli uririra abana be kandi yanze guhozwa kuko batakiriho amaganya y'impinja amaganya y'ibitamba mbuga amaganya y'abaziranenge n'uyu munsi hari amajwi arira kuko twanze guhoza abana hari abana bajugunywa hari abana abantu babyara niba bakurikirane niba bamenye bakabihakana abo bose ni abana barira n'amajwi yabo agera ku mana dusabire rero kuri uyu munsi ababyeyi dusabire abana dusabire n'abasore n'inkumi babyara bakajugunya cyangwa bakibagirwa cyangwa bakiyibagiza abana babyaye ariko hari n'abagabo babyara abana ntibazigere babakurikirana ntibazigere babakunda hari abagore babyara abana bakabasiga iwabo bakajya kwishakira abandi bagabo ijwi ry'umwana n'uyu munsi riracyataka reka rero nawe nkubwire ngo ntuzarize umwana ahubwo uzamuhoze umwana ntakababare kuko umwana ni umuziranenge dusabire rero isi yose kuko kurenganya umwana ni ukurenganya Imana yamuhaye ubuzima natwe twisabira ubwacu kugira ngo dukure akajagari mu buzima bwacu katuma ducumura kwica umuntu kirazira nubwo yaba yakosheje noneho kwica intungane byo birumvikana ko Imana izabikubaza karijana ndakwifuriza rero kumurikirwa n'Imana mu byemezo byose ufata kabone nubwo byaba byemewe na sosiyete ariko umenye ngo ibyo sosiyete byose yemera siko Imana ibyemera tukubaha Imana tukubaha ubuzima kandi tumenye gukurikiza amategeko yayo nkwifurije ibyiza byose nkwifurije umugisha w'Imana urakabaho.